Birenze bisa n'ibikubana. Igihe nibaza iby'izo nzozi, numva imirindi y'abazi. Ziravumera ma, ziravumera da, zivuye mu bihugu byazireze, zikumbuye u Rwanda rwaziremye, zirashaka amariba y'amakira n'umukenke uzikesha ntuzikebanye. Ziravumera ma, ziravumera da. Muraho basangwa, basangirangendo, biganza bigabiro nagendo, muraho banyaguhirwa mukagira izibakamirwa n'izibaterekera. Nyamara muraho mwa miryango mwe. Yesu uza kubikunda aza kunkura mu kiganza cy'umuntu umwegereye, amumbwire ngo kagira iwe. Nuko murakoze, murakabyara. Babyeyi rero, muze kunkundira mbere y'uko nanzika igitaramo, muze kunkundira mbanze nisubize umwami n'umwamikazi. Hari icyo bitwaye mwamfura mwe? Uraho mukuru wanjye Ruti rw'impangare rwa Mabuka, akaba nyir'ingomba y'Abavuzi kotera rwa Ngabo y'Inkera. Uraho mushiki wanjye Simba isendereye uburanga, nseko isusurutsa abisanze, nkunda ko iyo usobetse ingamba zivugurwa. Hano nahabonye na parrain, kuko parrain wapanze ifura iposha iraboneka. Hano nahabonye na marraine, marraine w'umubyeyi mwiza wamaye ubuhagarike, Imana mu bugingo. Ndagira muhuze ibiganza tumushimire. Babyeyi rero, ndabona izuba ryarenze inkombe y'abasizi, kandi amasaha ari gusatira amasahani. Muze kunkunda mbere y'uko nanzika igitaramo mbanze mbibwire, mutagira ngo ni nkamwe mwivuga ngo ni ibipiripiri, ni ibipine by'imodoka. Nimba muri mbwa muramaze. Ruti naje ndirusabikana amakuza, ingamba zisobetse, uko ngana niko ndeshya, ninjye mugara w'ingwe. Ndubaho baririmba, ndi imanzi ya mwiza, ndisheje, nditserukana mihigo. Ingabo yanjye ni igitare, icumu ryanjye ni ikigembe. Narimanukanye gikaye gikaka, ryambukana akabare kansinda igishari, bararirangamira, ryafitwe n'umusozi usiganuza ibyasizwe na ba sogokuru, ariwe mugara w'ingwe. Babyeyi, mu nkundire twanzike n'amahamba, ducutse n'amazina yazo. Timbe nyamunyana mwana wa Ruhungira-mirara, ese mushi mwana wa Nkunda bagenzi, cyangwa nukandakanda rwo kayonga, ducokere inka dore amazi yabaye ingomba abagabo. Yekana karagiye rweru na rugaju, kigira hirengeye wakiriye indoha, rugugu rubereye ibirori, kigira hirengeye wakira amagana, nzanye amagaju nsinze amagambo, kigira hirengeye wakira izo nyambo wangeriwe cye. Kandi nimba utazi kuzakira, uzacibwe mu rwuri wa mutahirawe. Senyabaterwa mwana watege cyo, sigaho guteye icyo uteye witegereje, dore abashumba b'inka bashushanya umuyonga. Yeee, ejo bundi ukwezi kwibiriye ku ijuru, nanjye nibirira mu iriba incwi. None amazi yateye isasi gutega, ni mama rutabura n'ubwiza bwe yabwimariye ku mubiri. Bitsidederi inka yo mu bambarangwe, kamwana wa mama na mabuja, sinywa kaburya ndakwakira, usinga utaba ahubwo ndagutashya. Uranahirize nyiramukuye umukuye, akaba umushimirwa nk'uyu mukobwa wayinyoye, nakura igisabo kubera kirazira. Bambariye bambeshya bambwira ngo inzira ijya inandira zihana. Nararigenze na rutebeza-mbuga, nararigenze na ruzimiza-mbuga, unasanze nta nzira ihanda umugenzi kirazira. Yeee, gamame nantare we, imwe ya nyana banino nanga ikina n'amayogi bikayizi, ibiganiro byayo burya tubinganye nyiri u Rwanda. Tumva ishyamba ryahiye we, kandi burya ryahiriye abarigenda, batarigenda bahiye inzara n'ibirenge. Bo bambariye bambeshya bambwira ngo ururamba rw'inka niruza ruzamara inka n'abashyumba. Erega nzarukamira akarenga azarwahura ku ishyamba, mbega ryaziga ry'umushumba, burya ubwatsi buramera. Yeee, babyeyi, ayora amahamba y'inka z'iwacu. Reka mbabwire n'amazina y'izi wacu. Izarayicukije zirimo rugori rwera imbere y'amariza mbuga Rwanda, irimo ikaba umurenzi mu kwanamiza ntizane twa metero bange twara imyambi ziravugana, ikabamo ingeri itarabacabanye intege, ivogerwa n'amacibiri, ivuka mu ruko rwa Nyamatsimana, yagize impaka bose nyita impaka barasi y'ikirenga, zikabamo rwiyamira imenera abahizi ari bitaga sebuja w'impanzi, Rwema rudahunikira imanzi, nyamibwa zihinduye gutaha, ntikaruruke ngo bimire, ntikubane zote umugambi, ntibarebe ngo bahombye ingoyi. Murimo mpanzi wa mpambara udakangwa n'imirindi, niyo rugo rwahangayika ikaruhaza umuhondo, zikabamo ingeri itarabacabanye intege, ivogerwa n'amacibiri, ivuka mu ruko rwa Nyamatsimana, yagize impaka bose nyita impaka barasi y'ikirenga, zikabamo rwiyamira imenera abahizi ariyo bitaga sebuja w'impanzi, Rwema rudahunikira imanzi, nyamibwa zihinduye gutaha. Ubwo abashi n'abashakamba bari barindiriye ku nkiko bagitegereje iyo nkubiriye, bumva inkongi iravuze, ntubanza ari wa mutindi wahungiyeho n'igikaka. Zikabamo ingeri yo mu marebe y'amarambi, imwe yari mubanje muyanzikiwe n'ingabo z'icyugura amabembe bagaseruti rutikanga isake kubika n'uwari wigize igihararumbi mushinyagurira mu maso ya rubanda. Mubyeyi, ntavuga menshi akaba nk'ay'abagombozi, unkundire ujye juru ngushimire. Mubyeyi, iyi ni inkuru y'inka zawe. Iyo nkuru nkayo irimo utwatsi dutatu: umushishiro, umuhuro n'umucaca. Umushishiro ni uzatuma zikomeza gushisha, umuhuro ni uzatuma abakobwa b'iwanyu bakomeza guhurura abakobwa b'iwacu tubabyare mu bajyane. Mubyeyi, unkundire unkorere muri uru ruhanga rw'uruhanika, unyihere umugisha nzajya mu ijuru napfuye. Nuko mubyeyi rero, iyo njya kwa data ngenda nivuga, mu nkundire nivuge mwamfurame. Genda uwo baririmba, ndi imanzi ya mwiza, ndisheje nditserukana mihigo, ingabo yanjye ni igitare. Ndi ruti mu ngeri baririmba, inkubiti y'umurizi y'ibigango y'amarembo udakamwa mu kuzikira umunsi natanyije mahina baje birirwa bigenga banyuzeho umuhoza bati ibyo kuri rusoso rutabikangwa mpabwa isango. Umubyeyi nyakugira inka n'abana, iyi nkoni nayo iciye mu ishyamba rya Nyungwe. Abasore bandusha ibigango banteye senira, ariko ndanga ndayibatwara. Mubyeyi, intare n'inzovu zarayindekeye ndayitwara. Mubyeyi, nyemerera uyisiga urukamiro. Nuko urakoze urakabyara. Mubyeyi rero, bamwe batanze impano zabo ku butumwa bugufi, abandi bazitanga kuri mobile money. Mu nkundire nanjye nishyikirize impano yanjye abageni bacu. Hari icyo bitwaye mwamfuramwe? Ndashima databukwe, ndashima n'amabukwe, ariko cyane cyane ndashima uwamwegukanye. Bageni bahire, iyi ni impano yanjye nk'umutahira. Ba cameraman bakora akazi kabo, kuko ufotora beza ntiyigora, kandi no foto wayajyana kuri banki bakaguha inguzanyo rwose. Bageni bahire, mu nkundire murebane mu maso, nanjye mu ndebe. Babyeyi rero, bano bageni bacu mbarebye mu maso, mbabonyemo akana mu jisho, babonyemo Oliva na Olivier, Petit na Petite, Bonere na Bonete, ariko nibashake bazabyare na Julienne. Nuko babyeyi rero, bano bageni bacu ntibankundira baze no gusomana, kuko gusomana kubinuka ibinyabiziga. Nuko muremure mure Amfizi yanjye rwivugira mu gituza, igituma nyikunda yananiye abagambanyi. Mure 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 waraye ya mure mure mure.